Gatandatu ni sawa rero, si wumva? Ni sawa rero. Nubwo njyewe nzajya nguha amafaranga rero, ntabwo nzajya nguhingira. Yi, ubwo aya mbere mba ndayamukubise nyine, 800. Uwa gatandatu akaza agatwara ayandi. Mabukwe yahinga, sinari nzi naho njya guhinga, nkajya gutera intabire, akambwira ngo mve inyuma, ngo oya, ngo oya, ngo genda wiyicarire, ngo witurize, ngo mwana wanjye, ngo rwose ngo wicare witurize, uzategereze umugabo wawe, ngo ntukavunike. Nkanga, nkabaririza imbuto, nkinja abana baramukazi banjye imbuto bari bujye gutera, bakayimbwira. Bamara kuyimbwira, uri kumva, namara kuyimenya, cyangwa hari igihe yazindukanaga imbuto akayijyana, kuko ntabwo yasigaga intabire ye idateye. Ako yahingaga kose yaragateraga. Nanjye nkagifata incyamuro, ngafata nyabunyagwa, nta suka nari nakagura. Bukeye ndagenda nigurira isuka y'umujyojyo. Maze kwigura isuka y'umujyojyo, yajya numva hagiye guhinga, nkajya inyuma ye ngahinga atabishaka, ngaceceka, ngaceceka. Bukeye nigira inama, bakajya babyuka nkajya mbyuka nkajya iwe. Namara kujya iwe, nari maze kumenya uko bugurura, nkugurura. Narangiza nkajya mu rugo, ngakubura, ngakuka, nkavoma injerekani, nkayitereka aho. Narangiza nkisubirira iwanjye. Sibyo? Uri kumva ukuntu nigiriye inama? Ntabwo nasengaga, sinagize nti njyewe nigiriye inama y'ubwenge, sibyo? Ndangije Imana impa ubwenge, nubwo ngewe nabonaga ndi igicucu imbere yayo. Mbigenjeje ntyo nka gatatu, mbigenjeje ntyo nka gatatu. Bukeye nibwo yaje arambwira ngo yaraje arambwira ngo madamu, ngo bakwita ndetse ndamwibwira, ngo mva rero, ngo uze kumfasha, ngo turate, ngo ahantu turajya gutera intabire y'ubunyobwa. Ngo ubwo ibiryo barabinzaniraga, saa sita banzaniraga ibiryo, nimugoroba bakanzanira ibindi, ntibanyimaga umwana uza kundaza. Uri kubyumva? Nibera aho ngaho rata nk'igicucu, nigira igicucu, nigira umuntu utazi kuvuga. Abantu bakavuga ngo uriya mugore arirata, ngo ntavuga, ngo ntagira gute. Nari mfite urumeshi ruminuye rero, nanjye nkaruminura, narangiza nkisiga ivuta nari narikubitseho mukorogo kugira ngo nanjye nse neza sha. Narangiza nkiyicarira hariya, bwa bugufiya bwanjye n'ububi bwanjye nkabihorera. Ubundi nkito nava guhingura, ngahita nitonora urwara, ubundi ngakubura, narangiza nkajya mu buriri nkaryama. Sibyo? Narangiza isaha yo kujya kuvoma, bava ko ari nko kuva nk'hano ukavoma amazi ukayetereza umusozi inyuma iriya, nkagenda nkayivoma. Namara kuyivoma nkayitereka, nayigendaga nkayibatura nta n'umbwiye. Namara kuyitereka, narangiza nkongera nkisubirira iwanjye nkaryama. Nabaga nazamuye akavido, ndi bwobwe, ndi bugire gute rata, ndituriza, inzara ikandya na twa tundi banagiye, ariko nkihangana, nanga kwiterera inkono ngo nteke. Si uko nanjye nari kubibura, nari nagiye mfite ikofi nayibyimbije di, nari narayibyimbije ikofi. Si uko nari kubibura, ariko muri ibyo ngibyo mbyihanganamo, nkanyaruka nkarenga, sinjya no muri karitsiye ngo nguremo akandazi, nkarikorera igihe, nkajya kurizana ahandi n'agashira, nkaza nkawe nanjye nkarenzaho, nkituriza, ntagire uzabona n'umwotsi wanjye rata. Ukwezi kwa mbere, kwa kabiri kuva kurashishe, ngwana n'icyo gihanda cyanjye. Sibyo? Amezi 5 ashije rata, ndatangira ndemerwa. Amezi 5 ashije rata, ndatangira ndemerwa. Turahinga noneho, aho nakubise isuka, data twese yagiye kunyagura cya kivi nagiye ntera ntigihwane n'icyabo, kikera kuruta ibindi byose. Bajya kurangira hahandi nateye, yagize nateye kwa kundi nateraga mpatiriza, akabona niho hahunze cyane. Arangije aravuga ngo uyu, arangije aravuga ngo ni umunyamugisha. Amasaka yeze, arangije arenga ubushera. Amaze kwenga ubushera ati: "Ngwino njye kukwereka n'aho mvuka, mabukwe, ngwino njye kukwereka n'aho mvuka." Noneho yareba n'aya na wa muruho mubi muruhuyeho n'amasahani, nkagenda nkayoza. Namara kuyoza nkigendera. Yari afite abakobwa nyine, nawe urabumva, imfura zawe zibereye aho ngaho, zizi gutonora inzara, zizi. Ariko nanjye nari nzi kugatonora rata, ariko nkagatonora nakoze. Abandi bo bari babandi n'ubu ngubu kandi ni inyambo, n'ubu bahingutsa. Ntawe mwabonye ubushize wanyuze hano tugaterana umusozi? Ratangira mbivuga nti niyo turi kumwe arabizi kandi sibyo, yari inyambo yibereye aho ngaho, mbese tukabana aho gutya rata. Ndangije ndemerwa. Bukeye arantaka, arantamiriza, kubera ko data wa twese hari icyo yamvuze, nubwo ntari nitandukiwe, ariko data aravuga ngo n'ubundi uzemerwa data. Mba umwana noneho w'imiryango irambona, noneho akagenda akanantangira ubuhamya, akagenda akamvuga neza, yego rata, imirimo rata irakomeza, imirimo irakomeza. Uburetwa ndabukora burarangira. Hari n'ubundi rata nagiye mbakuramo, hari ukuntu nabasanze ari inyanda, igihe kigera bagakodesha imirimo rata, bajya kuwutanga nangahe ntiyakire. Ubwo se uri kumva Data wa twese atarampaye ubwenge, nubwo nari nabigenjeje gute? Data baranyemera. Baranyemera, umuhungu wabo aragenda biyongera, arongera aragaruka, turabana gutyo, turabana gutyo, turabana gutyo nyine mu mivurugutano imeze ityo. Ariko rata mbana n'igihanda cyanjye, ariko imiryango igize ite? Yaramaze kunyemera, ndi kuri rwa rwego rwo kuri refu, nanjye ni abandi, ntakiri impyisi, ntari ikibijuma. Kubera ko Data twese rata bukeye rata Imana irankebura, inkebuye rata ndeba inyuma, sibyo? Ndeba inyuma. Uyu munsi nturebe inyuma nk'uko narebye inyuma. Ndakubwira kandi nibwira, nturebe inyuma. Ariko kugira ngo Imana izankebura rata ngaruke mu murongo, sibyo? Njyaye umwana wa nyuma njyewe, umugabo araza aranyikubitira byiza. Aho niteguye umugabo uri buze ari umushyitsi, nzi ko ari buze ari umushyitsi, naho niteguye iki? Niteguye inkoni. Aho kugira ngo mutegurire ibiryo, nawe antegurire inkoni. Rata amaze kunkubita, kuko nari maze kumenya gukira gute, gusabana n'abantu bose, icyo ndakizi. Ndi indaya, ndi igiki, ndi umuntu naragiye, abasigazi barasigara. Uri kumva? Ndangije, nturabizi, nshatse nabigukorera nkabikwereka. Urameze utaza kumera nkanjye. Ntabwo ndimo kukwigisha ubwenge utaza kumenya nka nanjye. Ndavuga nti igihe nabereye ndi umukobwa, nkihangane, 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 reka nze sha nanjye mbikwereke. Bimweretse, bimwereka, mbimweretse. Namanukiye aho kuko nta bwenge nari mfite. Data mba ndanduye. Uvuge ngo uranduye kuko wataye iki? Kuko wataye ubwenge, kwihangana. Aho utaza kumera nkanjye. Nuba hari umugore umeze nkanjye, mu gitondo cy'umunsi namuzaniye iki kintu ngo ukubwire ngo umugabo nareba inyuma nawe urebe inyuma, sibyo? Ngo ugiye kurwana urwawe rugamba, ngo nanjye ngiye kurwana, nanjye ndi mwiza. Njye sinari nana mwiza, ariko nari mfite igikundiro cy'abadayimoni, sibyo? Umugabo ankubitira ubusa, azijije ubusa. Narihanganye, umwaka urarangira ari muri Kongo. Si uko hatari hari abaki, si uko hatari hari indeberezi. Nk'uko ajya kugenda yambwira ati: "Uzihangane, ngo usize mu muryango ukwanga ugize ute," kuko yari yarabimbwiye, sibyo? "Ariko uzihangane, suzandise, ngenda gukunda." Nanjye ngendera kuri iryo jambo sha, umwaka urarangira. Nk'uko Oliva yavuze ngo umwaka urarangira, undi uraza. Ni undi uraraza. Ntegereza umugabo umwaka arara, ahageze ampemba icyo ngicyo. Maze kumpemba icyo, nanjye ndamubwanye, nanjye noneho nze nkwereke ko atari wowe wandebye wenyine, n'abandi bandebe. Abandi bandebye bandeba gutya, wagize abasore. Umugabo wanzaniye, narizaniye, narihahiye. Maze kwihahira, byagenze bite? Noneho nangira kwiga gusenga. Muganga akibimbwira, ntangira kwiga gusenga, ndongera ndagaruka. Ni ya Mana yansezeranyije ibi ngibi, ibi ngibi, ibi ngibi, ibi ngibi. Ngarutse ku isezerano, sibyo? Ninde mugore wasenze muri karitsiye ko ari ngewe Goreta? Ninde mugore wasenze ngasenga, umwuka ukaza, ngasenga iteraniro ry'umuntu umwe ryakiza bya benshi? Uyu mugabo yatubwiye ko amaraso y'umwe ashobora kumenekera twese, sibyo? Dushobora kugenda mu modoka iri buhirime, ariko kuko harimo umunyamugisha ntihirime. Ntihirime. Mu izina rya Yesu. Amen. Ukabura rihagariye. Tugomba kugenda twari gupfa, ariko hano muri iri teraniro yenda twari gufatwa, ariko kuko harimo uzi gutabaza Imana, Yesu ikaduha. Ushobora kuba uhagarariye umuryango w'iwanyu uri umwe, ukawurinda gupfa no gupfusha, sibyo? Yego rata. Ndangije ndasenga, nsubira ku karago. Imana, ntangira kwiyiriza ubusa: "Ndapfuye, isi irambonye, ndapfuye, isi irambonye." Ye baba we, abapfaga narabarebaga sha, harimo babashyira kuri shitingi, babashyira kuri shitingi, bajonyoka bapfa. Ndayibwira ni: "Mana, wamishiriye, ukamishira muri aka gahinda n'umubabaro." Irambwira ngo nagushaka. Ndayisenga shahu, ndayisenga igitondo, ndayisenga ikigoroba. Umwana aragenda anyumira mu mugongo, ariko ndavuga ngo: "Mana, yaba uruzanyihera ubugingo, ndi ikigoryi, ndi igicucu." Ndayiririra, nkajya nsohoka, hari igiti kiri haruguru y'urugo nyine, urusengero rwari haruguru y'urugo iwanjye rw'abaporoso, nkagenda nkakiraraho nyicayeho, ngata umugabo mu buriri. Ariko icyo gihe hari akayaga yakubise, pipu yakubisemo akayaga karaza, nkasohoka nkamuta mu nzu, ngiza nkagenda nkirara kuri icyo giti, niririra Imana. Mu gitondo nkinjira n'ikimeni n'ugitose, ko atankubitaga se, ko yankubitse icyo gihe, ko atamenyaga aho naraye? Kandi icyo gihe imufata amaboko irayajata. Iraje ati aranabizi neza ko atari ari nawe, aranabizi ko atari nawe byaturutse. Uri kumva ukuntu Imana ijya igira neza? Imana ijya igira neza. Data, bavuga kujya gusenga, ngahinga, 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 ariko byagezemo hagati nkarambika isuka. Ntuzi ko ndi bujye mu ruhango kwa Yesu Nyirimpuhwe, nkagenda ngasenga. Ntaho Imana itakubona. Nushake winjira no mu Gaturika, aho winjiye hose nta torero rizaburamo umugeni. Ntaryo. Sibyo? Ndagenda ngasenga, ngasenga, ngasenga. Yankirije hehe? Rata, we niho yamfatiye. Umugore araza atanga ubuhamya, aravuga ngo sida irakira mu izina rya Yesu, ngo nayo mfite sida nyimaranye imyaka cumi n'ingahe n'ibiri, nayifashwe mu ntambara, ngo nyimaranye imyaka 12, ngo none ngo Data wa twese yaranyujije, ngo ngewe nipimishe rimwe, kabiri, gatatu, kane. Nanjye mpagaze, Data wa twese, mu ijambo nizeye, nanjye ngomba gukira. Ndategeka, ngewe ndategeka, ndavuga ngo nanjye mpagaze, ndahise mpaguruka, ndavuga ngo nanjye mpagaze muri ririya jambo ryuriye, nanjye ndategetse ngo sida indi mihunge mu izina rya Yesu. Amen. Sibyo? Ndongera ndavuga ngo ndategetse. Data, bagiye guhanura, baravuga ngo iryo sakaramentu ntihagarara aho ngaho, ngo uwo mumama irimo gukiza n'umwana yari yarabyaye yari yaranduye, ngo ariko agiye kumva iki? Ngo agiye kumva impinduka mu buzima bwe. Amen. Ngo agiye guterwa n'ikintu cyitwa umutenguho, ngo Data twese arimo arakoropa, uko yizeye niko agiye kuyibona. Kandi ikindi cya kabiri, igeze niwe, Imana igeze iwe. Imana igeze iwe, igira irimo irakora dévoration, kuko ku buzima bwabo bose impinduka arabona nuko arabona n'abashyitsi, kandi yari afite umugabo utakira abashyitsi, ariko arabakira. Umugore urimo gukira. Ngiye kubona mbona abagore baturutse i Kigali bifitiye udutebe, batuvuyeho, bararize, baraborose, bapfukamye hasi. Mbese Mana, ni bariya? Ni bariya. Ndebye nsanga ngewe yaramishiriye abenshi, iminwa yabo yamaze gutentebuka, abandi batangiye kuzana amabara, abandi batangiye kuzana ibyuririzi, ariko ntabwo yaramishiriye. Yaramishiriye sha, iranyubararaho, iramishiriye. Hari ikinini nanyweye se? Nayirwaye imyaka 7. Ati Imana ibana nanjye, irampishe, impa n'umubyibuho keretse ubu mubona nanutse. Nta n'ikinini nigeze nywa, nta n'ikingeze mu kanwa. Data twese niwe wakoze dévoration ku buzima bwanjye, utaza kuyinsomamo, sibyo? Data, nayibyariyemo umwana, naranze kwipimisha, kuko kubonana na muganga kuva yakabimbwira numvaga nanze umuntu w'umuganga wambaye itaburiya, sibyo? Numvaga naramwanze, naratewe no kubona umuganga wambaye itaburiya azambwira ayo magambo ari ikintu kibi imbere yanjye, sibyo? Ntwite inda, maze gutwita inda nkazajya nsenga, ngafata amazi mu gitondo nkayahumanura, bakuyahumanura, nkagera ku buzima bw'uyu mwana, akora dévoration. Naranamwibyajije, ndikuhemo ubuhamya neza, ntinya kuri bujye kwa muganga, muganga akaza kumbwira bya jambo kandi ngiye ndyanga. Naramwibyaje, ntabwo napimye rimwe, sinapimwe na kabiri, na nyiri ukubinkorera niwe wambwiye ngo shaka ikinini, burya nanjye nkiriho, kuza kugira ngo yenda uraza kugira ngo hari aho yambeshye cyangwa igire, cyangwa abaganga barambeshye, mutaza kubagira ibicucu. Njye nagiye kwa muganga, uwa mbere ati ibi n'ibi, ibi n'ibi, uwa kabiri ati ibi n'ibi, ibi n'ibi. Nagiye ahantu aha habiri natumwe n'iki? Wa wundi yarampamagara, arambwira ati burya ntabwo meshe, nawe utangira iki, ujye gufata agashyimbo nk'akabandi, kuko hari impinduka nari ntangiye kwibonaho. Sibyo? Uri kumva ko abantu batindanye bagiranaga n'amabanga, sibyo? Yego rata, birangiye gutyo, Imana isanga aho ngaho iransura. Imaze kunsura nibera aho ngaho, nihekeye iki? Nihekeye umwana wanjye nibyariye muri ubwo buretwa, sibyo? Nibyariye muri ubwo burwayi. Ariko rata, niyo najyaga kumwosa ibere, narasengaga, narasengaga, nkavuga nti iri bere ugiye gucigatiye, ugiye konka, wowe kanaka, wowe byuka usenge, turase uwo nguwo nari namwise byuka usenge, byuka usenge, turasenga, sibyo? Uri kumva ukuntu namwitiye? Namwitiye byuka usenge turasenga. Uri kumva ngo byuka usenge turasenga, sibyo? Nkarangiza nkavuga nti byuka usenge turasenga, iri bere ndarihumanuye, aya mashereka ugiye konka akubera y'umugisha, ntazemo umuvumo. Nkaryeza, nkaritunganya, namara kuryeza, twaba twicaye, twaba tugize gute, nta gihe nta rimwe ntarisengeraga, kuko nari nzi kuko namwifatiye neza, ni njye wamwibyajije, ni njye wamwigenyeye. Aba bagore mu cyaro baza kubyara, babwiye ngo ntunyegere, ntihazagire n'umesera n'imyenda. Ibanga ryanjye ryari iryanjye n'umugabo wanjye twenyine, twenyine, naho yari amishiriye. Yaramishiriye. Oya se, sinabimubwiye neza? Narabimubwiye neza gutya, ndamusasira igitabo, ndangije ndavuga nti: "N'ibi byose niwe wabinteye, niko kubikora nkabigenza nte? Ariko ubeho ubizi, sibyo? Ubeho ubizi." Yego rata, kandi icyo gihe ndubakwa, mba umwami, ndindwa guhingwa, kuko data wa twese nubwo yaraje aje kunkebura, yaraje aje kunkebura muri iyo minsi yangiriye neza rero. Yego rata, ndangije nibera aho ngaho, nibanira n'ubwo burwayi bwanjye kugira ngo nzaze kumenya ko nakize. Imana yahise yinjizamo undi mwana. Uri kumva ko nawe nabibwiye nkabishidikanyaho, kuko nabonaga abarwayi ari benshi. Narebye, ndebye hirya yanjye, mbona abarwayi ni benshi, kuko nawe isigaye ngenda ngenzura ndeba ko nawe waba uyirwaye. Nakureba nkabona nawe sha, nkabona warafashwe. Nari maze kugira nawe ugira ubwo bugenzuzi, buri muntu wese uyimusomemo, numara kuyimusoma murakira. Yego ra. Amen. Ariko mbwira Imana, ngirana nayo igihango ngo nuramuka ungiriye neza, data wa twese, ntabwo nzongera, nzarinda apfa ntasubiye inyuma, sibyo? Amen. Nzarinda ngirane Pfa. apfa ntasubiye inyuma. Sibyo? Njye nayisabiraga iki? Nayisabiraga ko izampaza uburame kandi ikazandinda iki. Njyewe numvaga ko iyo ndwara itakira. Ikintu nayisabiraga uburame, kandi nazajya no gupfa ikampishira, simbere nk'abandi bose. Sibyo? Ikampishira, yenda nkarwara iminsi 2, indi nkariduka. Sibyo? Nta bantu se mubona bapfa gutyo? Yego rata, data twese arangije arambwira ngo nzanagushyiriraho iherezo. Amena. Imana rero iherezo irangije irishyiraho imyaka 7. Ubu ngewe nimariye indi myaka 7 nta burwayi ndwaye. Amen. Sibyo? Komera Imana amashyi menshi cyane. Noneho rero kugira ngo nzamenye ko narwaye, nzamenye ko data twese yankijije, data ubu iryo joro naraye ninjijemo umwana. Naraye ninjijemo iki? Umwana. Ndangije mbwira umugabo, inda igeze mu mezi 3, uwa mbere twaramuhumanyije turamwica, kuko yarambwiye ngo urwo uzapfa nirwo nzapfa. Ye, noneho reka twereke kwica uyu nguyu, tujye gukurikiza inama za muganga. Turagenda twivira hano, ariko tutagenda muri karitsiye bakatubona, tukajya kuri dispensaire yacu, twikubitira ku yindi dispensaire. Tugeze dusanga hari benshi bahungiyeyo nabo bameze nkatwe, kandi twarabanaga muri karitsiye nzi ko ari abera, ari abatagatifu. Se n'aba ngaba nabo baje hano? Baje hano twizindukiye n'ubundi burasa barasizanya kwigendera nkatwe, natwe twiyinjirire, barasa aribwo bazatuvuga. Tunireba n'izanya kwigendera zaze kwihisha hano. Turipimisha, tumaze kwipimisha kumva ko ibyacu twari tubizi. Icyo twari dutegereje ni ikintu, inama ya muganga. Natwe turinjira, ndamubwira nti: "Mugabo, wikomeze, njyewe urabizi ngendo ibyanjye ndabizi, ariko wikomeze utaza kurira muri bariya, yenda hari igihe baje kwiyishira hano ari bazima, yenda akaba ariho bafatira iki, urukingo. Reka twikomeze." Umugabo tugiye kwinjira, ndamubwira nti: "Hirwe tarira, urabizi ko ibi ari wowe wiyemeje akazi, reka twinjirire neza." Twinjira, kigabo aravuga ati: "Ibyo ngibyo ni indwara nk'iyindi, nidupfa tuzapfa." Ibyo se njye hari icyo bimbwiye? Ntisawa, urahirwe muganga ataza kubikubwira ukarwara igiciro cyangwa ugacuranga, umenye ko kahuye. Ese twabyaye umwana wa mbere, none tumaranye imyaka 7, urabona ko atarahuye? Ati: "Cyane." Ati: "Nanjye nsigaye nanabyumvamo, nsigaye ncika intege nke cyane." Ni sawa rero, wifatire ikinini gikomeze, ariko wibuke ko njya nagusengera. Ese ntubona nari umunyamasengesho mu rugo rwacu? Ati: "Cyane." Turinjiye, tumaze kwinjira, muganga nimbwira n'ubundi ibyo mbwira ndabizi. Arambwira ngo: "Se ngo usanze waranduye, ngo umugabo ataranduye, ngo byagenda bite?" Ni n'ubundi ndabizi ko ngiye nanduye. Ariko urabizi kubera iki mada? Ati: "Ntabyo uzi." Abaza umugabo ati: "Rata, reka nkwibarize, ndi kumva umugore wawe ansubiza amagambo ashaririye. Ati: 'Se wandujwe n'iki?' N'ubundi ndabizi." Nk'ubwo utishakira umugabo rero, ngo: "Mugabo, ngo usanze waranduye, ngo umugore ataranduye, ngo byagenda bite?" Ngo ngiye nakwihangana gusa. Wa rero ngo muri bazima, ngo muzakomeze inama muhabwa na ndangije mpereza Imana icyubahiro. Baravuga ati: "Hoya," ati: "Ibi ntabwo twijya neza impapuro z'ikizaba abaganga baduhaye za mbere ko nanduye." Gije arongera asubije ati: "Se ko mutangaye?" Turatangaye. Muhereje wa muganga, ndazimuhereje. Amaze kuzimuhereza arasomye, amaze gusoma ati: "Ibi ntabwo bishoboka. Se mwitwa abandi?" Subiyemo amazina. Reka mbibakorere ndeba, ngiye gushyiramo undi muti utari n'uyu nguyu. Arawuzanya, akubisemo, ati: "Umva, ntimugira n'inzoka zo mu mara, ntimugira ni wowe muganga we, nibi ntabwo byashoboka." Ndasaba ndasizora, bari bari hanze baranatwibwishije. Ariko se data wa twese ntibu waba warabikoze ni kugira ngo wemeze n'umugabo? Arambwira ati: "Nona ubu ngubu hari umurwayi ngiye kujyana ki CHUK, uri ko turi twibereye hehe? Igitaramo niho turi." Ngwimuze, ngwino nkujyane, ndakwemera, ndakujyana, ndanakugarura. Déjà nta n'umurwayi zari mfite. Ngaho ngwino, ndakujyana, ndakugarura, tujye ku cyuma kihe cya CHK, turanagarukana, ndarara ngarutse. Shankubise imberasi, maze kunkubita imberasi, arangije afashe amaraso y'umugabo, ati: "Ngwino twigendere." Turiyiziye rata, nawe mfite naho ndi burare hano i Kigali. Ni woya, nta kibazo, ntuzamita ikingarura, ngewe nzanigarura. Uri kumva? Tugeze, ati: "Mumbabarire, uyu muntu afite gushidikanya, yenda ashobora kubona ko tutize, ni mumbabarire, mwebwe mwize mujyeho." Bagiyeho, barambwira bati: "Muri bazima, nta za zindi ziyoberanya mu mubiri." Uri kumva ukuntu Data wa twese agira neza? Data mba nitwitiye uwo bita noneho Byukusenge. Amen. Byukusenge, mpita nitwitiye Byukusenge. Ndangije ndavuga nti: "Uyu ni Byukusenge." Uri kumva? Uyu ni Byukusenge, sibyo? Uri kumva? Mfite ba Byukusenge bangahe? Babiri. Uyu ni Byukusenge, uyu ni Byukusenge Pasiyasi, Pasiyasi, sibyo? Ndangije ndongeye ndagiye, muganga akijya kumbyaza, ntihave, ntibanze urebe neza. Arabanje ararebye, ni mbere yo kujya kumbyaza ndikubise, niwe yabanza urebe neza. Noneho ngiye kwa muganga, nagiye kwa muganga kuko abaganga sinkibatinya. Ntibanze urebe neza, mfitemo, ati: "Hoya, hoya, ati hoya." Maze kubyara, ntongera urebe neza, ati: "Hoya." Ni Yesu we, n'icyubahiro ni cyawe. Natangiye kuyivuga mu bitaro, ndayivuga, ndayivuga kuko yagize neza. Ndatangiye ndemewe kuko Imana yagize neza, sibyo? Imana kuko yagize iki? Yagize neza. Ariko irangije irambwira ngo: "Mwana wanjye, ndagushaka, ndagushaka." Uri kumva? Ngize gute? Ndagushaka. Atareka ncishe muri makeya. Ubwo ngeze hehe? Ibindi reka tubitaruke. Ntiwamaze kubimenya se? Nuba hari icyo nawe uvomamo, uvome, ugire ukwizera kwawe. Yego. Ye data, reka ntaruke. Data, ejo bundi ngiye kubyara umwana, akana kagaherereza twite. Uri kumva? Ariko mugire kubabarira namwe, nanjye narababariye. Amen. Ninkubwira ngo nta mugabo mfite, mfite umugabo. Ubwo navuga ni iki? Ni inshuti yanjye, si umugabo w'inshuti yanjye. Ngewe ngira kubabarira rata, yo naje ndakira, ejo ntazakira ab'ahandi, sibyo? Iyo yaje rata, nanjye ndakira. Rata, nifitiye agahererezi kanjye. Ejo bundi nkabyara, Imana ibinkubise ku iseta, ku mbyaro ya kangahe? Ku mbyaro ya gatandatu. Maze kunkubita ku iseta, ndagenda bazwe. Maze kubarwa, batera ikinya cy'igice kimwe rata, kimfata umubiri wose. Kimaze kumfata umubiri wose, nta mugabo uhari ngo baramubaza ngo: "Mbese bimeze bite?" Barangije bandikira akagari ntuyemo, ati: "Uyu muntu nta ndwara y'igiciro yari aba yafite, tukaba twamubaze ko yagiye hora, kandi ko twamuteye ikinya cy'igice kimwe kikaba cyamufasha umubiri wose." Uri kubyumva? Ariko Data twese yagira ngo yiremere ubuhamya, sibyo? Anyereke ko ntanakijijwe. Ntabwo nari nkijijwe, si uko ntabwo nari nkijijwe. Tuhagaze tudakijijwe, turagenda tugasenga, ariko Imana yatureba ntitwishimire, nta n'ubugingo twanabona, sibyo? Ariko yagira ngo inyereke ko n'ikuzimu habaho, kuko nari umufinzi w'ikuzimu. Data, ndangije naho nigiriye hehe? Nigiriye kwirebera ikuzimu ko habaho. Ikuzimu nagezeyo. Ubwo ngewe aho narindi, nari nibereye ikuzimu. Ngewe ako kanya nahise mbona abagabo babiri bambyajije, numva banterura umwana, numva ariko nahise mbona abagabo babiri, umwe araje aramboshye, afashe kuno kuboko, undi afashe uku nguku, baragiye, bahise banzirika. Sibwo ngeze nke, nibwo mbuze umwuka, nibwo mpfuye. Sinari meze nk'umupfu se? Umwe arayaziritse aha, ibigabo bigufiya bibiri, birangije birampambira. Namaze iminsi 3 muri icyo kinya, ntari nareba, ntari numva. Bajya urwara bakaburana, bagasanga cyose cyamfashe umubiri wose. Uri kumva? Umuganga nawe ari kuki ari wowe wagiye kuzana icyo kinya? Uri kumva ko nagiye nta murwaza, kuko Imana yari yarabimbujije. Imana yarambwiye ngo nzagendana nawe, nzabana nawe, kuko abo nari nizeye bose zari indyarya zizankurikira. Imana irambwira ngo: "Uzahambire, kandi nzabana nawe, kandi nzakugirira neza." Rata, ndagenda numvira ijambo ryayo, iranambwira ngo ngenda kuzinguye, nivuga nawe wumve. Mubyeyi uri aho utwite, yambwiriye ndi ahangaha, dore aho nari nicariye, irambwira ngo: "Nkuzinguye inzinguzi." Niwari warazinzinze we, yari yaranabimbwiye, yarambwiye ngo: "Wowe uzajya kubyara umbajije." Nanjye ndakubwira, nanjye ndamusubiza ngo nanjye, ariko nagize akanwa kabi, nanjye naramubwiye ngo uwo nzajya kubaza ndamuzi, sibyo? Abana bagize batya, yari umuturanyi wanjye, nari nzi ko azingura, babazingura ni nabo bazinga, akicara ngira inama yo kuzajya kwizinguza yo kugira gute. Arangije arambwira ngo. Umva, umwana atera undi mupira sohotse, nari ninaniriwe niryamiye, ngo amukumukubise mu jisho. Namubwana, ijyana umwana wawe kwa muganga, uze kumbwira amafaranga baguciye, nta ntege nifitiye. Ngo ubwo mvuze nabi, agenda ntukagenda agira ati, arambwira ngo nibyo byari byo bitumbi byawe byose n'ibiki, ngo noneho uzajya kubyara umbajije. Ndangije ndamubwira ngo aho kukubaza mfite aho nanjye nzajya kubaza. Wowe uvuka hehe? Uvuka i Butare, nanjye nkavuka ku Kibuye. Itonde. Mpita nisubira muri nzu ndiryamira. Arangije akajya avuga ngo ye baba we. Ubwo yarahagaze nyine, nanjye ndamureba ndamuseka, ngo ye baba we, ngo nyirana ni na muremure wa mugana, afite n'amabura, ngo umva we, ngo utazi umunyabutara mutaraho, utazi umubanda mubandararaho, ngo umva ahera ku bikingi by'amaremorate. Nanjye ndangije ndabyuka niyizira, niyiziye aho mba namaze kumumenyaho amakuru déjà. N'Imana irabimbwira uko yari yabikoze n'uko yarabigenjeje, kandi ibyo yambwiraga numva nibyo, sibyo. Uwo munsi nanditse amakariso ku gikari aratata, yatwara aratatu, aragenda arahera, arazinga, arazinga, arazinga hose, byose ndabimenya. Nkajya mbyuka ngiye, yari mu mezi makuru, nabyuka ngiye nawe akabyuka agahambira agakomeza, akaba azi ko kubera ko niyiziraga hano Nyabugogo, nize kwikorera nkigenda, ni igikapu cyanjye narisanganywe kandi kiba kiri mu mifuka n'ibiki byose n'amadeni bukorerewe, akaba azi ko nyine mfite imyenda ngiye kubyara. Noneho nawe akazirika agakamangira, akazinduka mu gitondo akazirika uwo murimo, akawiyemeza, wubahwa, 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 uri kumva ko nawe ari umurimo. Ariko nanjye kuko nayo mfite ibanga ngendana, nanjye najya gutambuka ngatera amazi y'umugisha, ngatambuka nkaba nanayafite no mu kiganza nayagezeho, kugira ngo kubera ko hari igihe yakundaga kwicara agategereza ko ndi butambuke, noneho nanjye narangiza ya mazi nkaba nayatwaye mu kiganza, aba ari menshi se. Iby'umugisha biba ari iby'umugisha. Nagihageza yenda anari ku ntoki, nanayakarabye arajojobaho, narangiza nti hambuye mu izina rya Yesu, ngatambuka nkagenda. Data ndagenda gutyo, maze kugenda gutyo, igihe cyo kujya kubyara ngo yaraye ananicaye, yapfuye kumva moto ihinze, nawe arara yicaye. We sasa erega nabo bari ku murimo, namwe niyo mpamvu mugomba kujya ku murimo. Yaraye ahagaze ngo abura amahoro, akajya aza akahamagara abana, Yesu akabibarizwaho ubugambo: ese ko mwatinze kuryama, ibiki n'ibiki? Umwana yakumva telefone isonnye, umugore telefone yasona, nawe akabyuka akicara, kuko twari turi mu nzu imwe, ducumbitse mu nzu imwe, akabyuka akicara, akamuhamagara ati noneho aramukiye mu gitondo, aramubwira ngo wowe ko se ko mwaraye telefone zisona biki? Umwana ati yaraye mama ari wase ko ntigeze mwumva. Noneho havuga ndaravuga ngo ararwaye, ari mu buriri, ngo ari mu buriri, ngo yego mana, kubera ko yumvaga ko ntahari nyine, azi ko nagiye, ngo yinjira mu nzu, ngo aravuga ngo yego mana, sibyo, ngo ari hehe se? Aba ngo abihorera rido yo ku cyumba, ngo ari hehe se? Kubera ko azi ko ntarimo, bana baramwihorera. Ariko nanjye ndi iki? Ndi gusenga. Nubwo imbarasi yanjyanye nsenga, mpfa nsenga. Njyewe ndibuka nabwiye muganga nti muganga, mbere yo kujya kumbaga, mbabarira mbanze nisengera Imana, ni iki ibintu ibi n'ibi, urupfu rugomba kubaho n'ubugingo bukabaho, ariko inyihera ubugingo. Ndasenga, maze gusenga ndamwemerera, nambara ikanzu yo kujya kubagwa. Ndangije njya kubagwa, sibyo. Ndangije mbibona gutyo, Imana inyereka ko ikuzimu hariho. Nagiye kubona mbona umugabo araje w'igitabo cya mukubwa ku munsi wa gatatu, sibyo. Cya gitabo arakizanye, amaze kukizana aramanutse, umugabo muremure witandiye nk'abasilamu, sibyo. Amaze kuza yifitiye igitabo kirekire, mukubwa nushaka uyumve irenze iki gitabo cya mukubwa ubona hano ku isi. Arangije antambuka aho babaga bariko bamboshye ariko ntibigeze bampunga, uri kumva? Baramboshye, umwe ambohera ahangaha, ambohesha wa munyururu ubona w'umuntu uza umwe umeze nk'iw'imbwa, za mbwa mbese. Arangije ahagarara uruhande rwa na wa undi, ahagarara uruhande rwa wa munyururu yambohesheje, uri kubyumva? Ndangije wa mugabo yagiye muri cya gitabo, amaze kukijyamo arampamagara amazina yanjye yombi. Amena. Amaze kumpamagara arambwira ngo igihe ntabwo ari iki, ariko ukizwe neza, uri kumva? Ntabwo yigeze anyiyereka mu maso, yanyiyeretse azana cya gitabo, ariko ubundi nabonaga igitabo cy'uwe yagifatiye imbere ye gutya. Maze kugifatira imbere ye, ngiye kubona mbona ageze gutya araje, yagize atya asunika. Urabona uyu muntu ukuntu ahagararanye n'uyu, agira atya, agira atya, arongera agira atya, wa wundi. Yigirayo, amaze kwigirayo akora kuri ya minyururu, umwe arawuca n'undi arawuca. Amaze kuwuca, naje kwibona nkangutse. Nasanze nakangutse nsanga bamaze kurambika transfert, inzana CHK, kuko Kibagabaga itransfera CHK. Barambaza ngo: "Nyirana, umeze ute?" Bandi urwara, babona ndaruriye, babona mbumbuye amaso, babona ndebye abantu, babona ndagaragaguritse. Uri kumva ko bari bataranyambika, uri kumva ko bari bataranyambika, kuko umubiri wanjye wose wari wabaye ikinya. Barawuryaga, ntibampinaga, ntibagiraga gutya, sibyo? Icyo bumvaga nuko bumvaga ko mfite umwuka utera, sibyo? Barambaza ngo: "Uri hehe?" Ni ndireba. Barambwira ngo: "Uri hehe?" Ndireba, nsanga igipfuko igihe cyo kugikora cyarageze, bagikuraho. Barambwira ngo: "Kora aha." Barambwira bati: "Ese uri kumva ubabara?" Nti: "Ndababara." Barambwira bati: "Rambura amaboko." Bambwiye ngo nimanureho ku gitanda, bwo birananira. Ariko ndibuka, ndababwira nti: "Nari ndaha aha n'aha, nari ndaha aha n'aha." "Wari uri hehe?" Ni: "Nari ndaha aha n'aha." Mbibwira muganga. Muganga arambwira ati: "Ngaho ubyuka wicare." Ndicara, ariko kwimanura, kubera ko cya kintu kitari cyanshiramo, birananira. Ubwo Imana mba ndayihabonye. Ubwo nubwo nayibonye gutyo, bimeze gutyo, narabyutse, ngiye kubona mbona binjije umukozi w'Imana twasenganye, turara twisengera. Irambwira ngo bigezeje, ngiye kubona mbona yohereje undi mugore uvuye kubagwa. Irambwira ngo: "Kubera kumva imbere, nguhaye umugisha w'iburyo n'ibumoso." Amen. Umwana wanjye yitiwe Mugisha kwa muganga. Ikindi cya kabiri, aba Gift. Amen. Sibyo? Yitwa Mugisha Gift. Uri kumva? Irambwira ngo: "Kubera kumva imbere, mwana wanjye." Uri kumva? Umugore yavuye akiva mu iseta, yaje yifashe atya, araza aravuga ngo: "Umva uko Imana ivuganye nawe." Nirariye ku masengesho, kubera ko nari nzi ko n'ubundi mpfuye birangiye. Turara twisengera hamwe n'uwo mubyeyi, sibyo? No kurya sinariye ngo niyakirize bya bindi nari kurya. Iminsi nase ko nayimaze, nabaye iki? Nta cyari cyangera mu kanwa. Nabaye iki se? Nabaye iki? Naravuze ngo: "Ibihereye ubu ngubu n'ibiryo muri bume sindi bubirye, ngiye gufata amasengesho," sibyo? Ndabyanga. Muganga aravuga ngo nigize igiki. Mu gitondo nibwo natoye ibiryo ndarya. Ndavuga nti: "Ngiye gukora amasengesho bye, n'ubundi nayo mpfuye, ubura bwari kuzikuba bikagenda gute? Iyo nashonje ni ndende, ariko ngiye kuyakora." Data narayakoze ijoro n'umunsi, ndayarangiza, njya ku wundi munsi wa nimugoroba, sibyo? Banzanira mu karundanywa, baranyondora. Imana imba bugufiya, imba hafi. Kumva ko Imana yagize ubuntu. Ni ukuri. Sibyo? Imana yagiye intabarira henshi, sibyo? Amen. Nawe utekereze, urebe aho wavuye n'aho ugize. Narondogoye, munyihangane, mumbabarire, sibyo? Ariko nabwiye Imana ngo nawe mfite umwenda, abo nawishyuye bakumva ko nawe ubishyuye, nabo banyihanganire, kuko numvaga ko ari umwenda nasize iki ku wa gatatu, sibyo? Amen. Ni uko Imana rero yabigenjeje. Ati Imana irantabara, Imana igirira neza, Imana isohoreza amasezerano nk'uko yari yarabimbwiye ngo: "Mwana wanjye, nzaguhemba, nzakugirira neza." Ayo masezerano yampaye ndi mu bitaro. Ndetse iranambwira ngo: "Uzahembwa n'imodoka." Kandi mu muryango w'aho navutse n'aho nashatse ntabwo yari irimo. Rati imodoka yaraje kumpemba. Ndetse irangije nkampera isezerano, irambwira ngo: "Uwo mwana uvutse aje ari Mugisha, azahekwa no mu byo bene nyina batahetswemo." Rata ntabwo byaturutse kwa se cyangwa kwa sekuru, ariko ibyo byose narabibonye. Amen. Ni Imana ihemba, ni Imana igabura, kuko wayibaye imbere neza. Amen. Wumvisha ko no mu bitaro ntabwo nigeze nsinzira cyangwa ngo mpembe, kandi Satani ntabwo yigeze ahema gukora. Sinarangije se nkarwara amafegisiyo? Sinakubise amezi 3 ndi mu bitaro se? Naribazaga ngo nsibye umunsi umwe nakoze byagenda bite? Ariko Imana yantungiye abana, ibishyurira inzu, rata irangaburira, nta n'umunsi n'umwe nigeze mburana. Kandi ntabwo yigeze ibikura mu muryango w'aho nashatse cyangwa aho navutse. Aho hose yageze irasiba. Imaze gusiba, irambwira ngo: "Nzabana nawe." Amen. Kugeza hehe? Kugeza ku iherezo, sibyo? Amen. Imana rero ikora itavuze. Shimye Imana no mu gitondo cy'uyu munsi yagize neza, hataciye agacyapa, yagize neza. Mfite umuntu wa mfitanye ideni ryari rimaze umwaka, rata nagabanyije, uyu munsi ndamwishyura. Amen. Nari maze iminsi ndiririra, ariko nagabanyije, ndamwishyura, kuko ariyo yagize ite? Yagize neza. Hari uwamanuriye se ejo nize hano kuri uyu musozi? Ariko yo yagendanye nanjye, ishingira ku cyo nayisabye no ku cyo nagize, sibyo? Iturinde abahanuzi b'ibinyoma, ahubwo ikore bataba, sibyo? Igire neza yakabyara. Amen. Nuko rero ijambo ryanjye ratabyara iryo, ubundi rijirike ku mutima. Nugira aho wiherera, ubwire Yesu ngo nta musozi n'umwe utarangiza. Uburwayi bwawe uyibwirize kukurangiriza, ushingiye kuki? Ku ijambo ngewe nakwibwiriye. Nanjye numara kurishingiraho, ubwira Imana Data wa twese, atari ngewe urebyeho, uyibwire ngo: "Nanjye ndashaka ko ukora nk'uko cyagiye wagiriye." Goreta, ukamugirira Uwimana Mariya Goreta, nanjye uyu munsi ukore deliverance ku buzima bwanjye. Uyu munsi hari ikintu cyakuzengereje kitari icy'uburwayi, kikakuzengereza, kikakubuza amahoro muri karitsiye utuyemo. Ariko ubwira Yesu ngo: "Nanjye nshingiye nk'uko nanjye nahagaze nkizeye." Kandi wizere ko biri bube, wizere ko biri burangire, uhagarare wizere udashidikanya. Amen. Numara kwizera, byose rata birarangira. Amen. Data nyir'ijambo narisubiranye, ibyanjye byaribye. Ngiye no gusenga kandi ngiye no kugenda, nta hakure, nta ikinyinya, kandi mba nkeneye n'iki? N'iby'umubiri, sibyo? Ibyanjye mba nabishoje. Gusenga si ukwikibagura, gusenga si ukwiriza umunsi, kandi ibindi byose Umwami Yesu abibahana umugisha. Amen. Ngewe nimusengere rero nigendere, ibyanjye byaribye kandi ndi kumva nishyura. Mana, turagushimiye kubw'ineza yawe, turagushimiye kubw'umugambi wawe, turagushimiye kubw'umucyo wawe no gukiranuka kwawe. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Dusobanukiwe imirimo n'ibitangaza wakoze. Mana, twongewemo imbaraga zo kongera kwizera. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Turamusengera kugira ngo imbaraga ze zikomeze kumwomamo, Mwami, ndetse n'umuhigo yahize, Kirisito y'Imana, wo kudasubira inyuma. Mukomereze mu buntu bwawe n'ubutware bwawe bw'amaraso wavuye ku musaraba i Gologota, none n'iteka ryose. Nta Mana ihwanye nawe mu isi ndetse no mu ijuru, ntawe uhwanye nawe, Mwami, kubw'umugambi.